umutima w'umukobwa akenshi ugaragarira mu maso. Bahaye ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi, muri kumwe na Natasha Kiza. Niba ari bwo bwa mbere uje kuri iyi channel, tubagezaho video nziza cyane zubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke. Rero ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo uzajye uryoherwa n'ibiganiro tuzaba twabagejejeho. Uyu munsi rero ndagira ngo nsubize umwe mu bantu badukurikirana wanyandikiye ambaza ikibazo cyiza cyane. Mbere yuko mbaha igisubizo cyangwa se musubiza, banza urebe icyo yabajije. Ubimenya gute ko ibintu bizagenda neza mu gihe ukimara kumenyana n'umukobwa mutangiye gukundana? Ubona yuko mu byukuri ibintu bitangiye neza ariko ukaba ufite dute, niki kizaguha ikimenyetso nyacyo kikwereka yuko mu byukuri uyu mukobwa ari ukuri cyangwa se ari uwo kugutakariza umwanya? Ugende kure rero reba ibi bimenyetso uko ari umunani byose kugira ngo ubashe kumenya yuko uwo mukobwa muri kumwe nawe mu byukuri ari uwawe. Ikimenyetso cya mbere rero ni iki? Iki kimenyetso cya mbere kigizwe n'ibice bitanu. Iyo umukobwa rero ari mu rukundo cyangwa se mwatangiye kumenyana, hari ibibazo abanza kubaza. Ibibazo rero uko ari bitanu ngiye kubabwira, nuko abashaka kugira ngo akumenye kurushaho ndetse amenye uri muntu ki. Uyu mukobwa rero uzabona yibanda cyane kukubaza ku bintu biri muri future. Ikibazo cya mbere ashobora kukubaza ati, ese mariage uyibona gute? Ni ikihe gisobanuro ushobora kumpa cya mariage? Kuri wowe ushobora kumubwira urugero uti, kugira umugore umwe cyangwa babiri cyangwa batatu kuri njyewe ntacyo bintwaye. Kuri we rero, niba yari afite gahunda yo kumva yuko ari we umwamikazi cyangwa se ari we mukobwa umwe wifuza ko wamubera umugabo, yabona umuhaye plan nk'iyo ngiyo kuko muracyamenyanye, avanamo akarenge ke hakiri kare. So mu kukubaza ibyo bibazo, nuko abashaka kugira ngo abanze amenye uri muntu ki. Ashaka kongera kukubaza ati, ese wifuza kubyara abana bangahe? Ese wifuza kubyara cyangwa se wifuza kwadopta abana? Bimeze gute? Gahunda yawe ihagaze gute? Uzamuhereza ibisobanuro bitewe n'ukuntu nawe ubyumva, uburyo niba koko muri wowe ufite gahunda yo gukomezanya nawe. Uzicara umubwira uti, nifuza kubyara abana babiri cyangwa se batatu, cyangwa se ntabwo mfite gahunda yo kubyara. So muri ako kanya rero uba umuhaye igisubizo nyacyo, kuko nibyo bintu bituma akubaza ibibazo nk'ibyo ngibyo. Azongera kubaza urugero ati, ese turamutse dushakanye dufite gahunda ki yo kureba ibintu byo gukora akazi gasanzwe? Ushobora kumubwira uti, ndabona wakwicara mu rugo ukarera abana, cyangwa se njyewe nkajya gukora, cyangwa se tugafatanya twembi. So ibi bimuha kuba amenye plan y'uburyo azamera mu gihe mushobora kuba mubanye nawe. So ibyo rero ni ibibazo agenda abaza kugira ngo arusheho kukumenya umunsi ku wundi. Ntazatinda kongera kukubaza ati, ese imyizerere yawe ihagaze gute? Iki ni ikibazo gikunda kugora benshi cyane mu gihe barimo barakundana, ugasanga urukundo rugeze ku ndunduro ariko mutari mwagera kuri iyo ngingo yo kumenya yuko ese uri umukristu, ese usengera hehe, ese imyizerere yawe ihagaze gute? Uyu mukobwa rero niba gufiteho gahunda, uzasanga akubaza imyizerere yawe ihagaze gute kugira ngo abashe kumenya yuko niba mufite orientation imwe yo mu gakiza cyangwa se yandi matorero. So icyo rero ni ikibazo cya mbere, aho bibanda cyane kuri future, bashaka kugira ngo bamenye ibyo ufite muri plan mbere yuko binjira muri urwo rukundo. Niba rero ufite umukobwa ukubaza ibibazo kano kanya, nuko deja yarangije kukubonamo gahunda, kuko udafite gahunda nta n'umunsi n'umwe ushobora kubona yicara akubaza ibibazo nk'ibyo ngibyo. Ikintu cya kabiri rero uzasanga uyu mukobwa akorana iki? Uzasanga kwibandaho cyane, akwitegereza cyane, akubwira buri mpinduka igenda igaragara cyane kuri wowe. Urugero, niba ubwanwa bwawe bwabaye
bwinshi cyangwa se wagiye kugogoshesha wakase umusatsi wasetse wisize parfait itandukanye niyo wari ufite mbere wambaye umwambaro umeze gutya uzasanga paying attention cyane buri kintu cyose kiba kiri kuri wowe icyo ni ikimenyetso cyiza cyane kikwereka yuko muri make hari umuntu ukwitayeho cyane ikimenyetso cya gatatu hano uzabona niki uzasanga uyu mukobwa guhamagara cyane bitandukanye n'uburyo twebwe abakobwa tuba tutekereza yuko oh kuko ari umusore niwe urata umwanya we cyane ampamagara cyane kubera yuko ndi umukobwa njye ntago ndabiparticipamo cyane so uzasanga yuko uyu mukobwa abishyiramo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo akwereke yuko si wowe gusa ukora ahubwo ko mwembi muri gukorera ahantu hamwe kugira ngo urukundo rwanyu rukure cyane umunsi ku wundi so uzasanga guhamagara cyane abaza ibibazo plani icyumweru rimeze gute dufite gahunda cy'ahazaza you know yicare abaza amakuru yawe umunsi ku wundi kugira ngo murushe kubaho connecte cyane ikintu cya kane hano uyu mukobwa ashakisha uburyo akwiyegereza cyane kenshi gashoboka iyo kwiyumvamo buryo uyu mukobwa atakwiyumvamo ikintu cya mbere akora arakwitaza ntabwo ashaka kukwegera uzasanga umubiri we mu byukuri usa nkaho ukomeye cyane udashobora kumva niyo wamukoraho wumva yuko mu byukuri n'icyuma so iyo umukobwa rero akwiyumvamo arakwiyegereza akagerageza uburyo bwe bwose bushoboka kugira ngo agukoreho mu gihe agukozeho rero wumva umubiri we usa nkaho ari nk'urupapuro so ibi rero ni ibintu bizakwereka yuko mu byukuri uyu mukobwa akwiyumvamo cyane kuko azagerageza ashakisha uburyo akora umusatsi wawe atunganya ikoti ryawe atunganya inkweto zawe akore mu bwanwa cyangwa se ahandi hantu nuko azaba abona yuko usa nkaho uri umufunguri urugi umuha karibu yinjire iwawe so icyo nicyo kikwereka yuko mu byukuri akwisanzuyeho cyane iyo ubona yuko kuza akagukoraho cyangwa se agakora izindi gestes zikwereka yuko muri kumwe icyo ni ikimenyetso cyiza cyane ikintu cya gatanu hano uyu mukobwa uzasanga kohereza amafoto menshi cyane selfies zitandukanye bitewe naho ari cyangwa se nibyo ari gukora uzasanga asohokanye n'inshuti ze ifoto ngiyo arayikoherereje ari ku mazi ari gukora ibintu activities zitandukanye ubone mu byukuri muri kumwe nawe gatanu kuri gatanu nubwo mutari hamwe fizikuma ariko uzasanga asharinga buri evenema yose arimo arakora kandi ubyishimire cyane ibi rero abikora kubera iki afite target yabyo uyu mukobwa arashaka kugira ngo mu byukuri urusheho kumukunda cyane umwifuze umunsi ku wundi mu gihe ubona ayo mafoto ye isaha ku yindi ubone ko nta wundi mukobwa mwiza kuri iyi si nkawe iyo niyo target yabyo ibyihishe inyuma so nubona bigukorera ibintu nk'ibyo ngibyo nuko mu byukuri yarangije kukwiyegurira nuko agukunda mu byukuri ikintu cya gatandatu hano ni kiye uyu mukobwa ntagwa kugora na gatoya mu gihe wamuhaye gakunda mu byukuri arazubahiriza cyane ntabwo ari wa muntu wica gahunda ku munota wa nyuma cyangwa se aguhakanire anytime umubajije uti dushobora gusohoka akenshi iyo ubona yuko abikwangira cyangwa se ataguhereza iyo opportunity nuko hari ibintu byinshi bishobora kuba byihishe inyuma y'uwo mubano wanyu rero iyo umukobwa ubona yuko yifunguye akwemereye kugira ngo musohokane mugende ahantu en public ahantu abantu bose bababona nuko mu by'ukuri yaba yararangije kugukunda yaba nta wundi muntu uri mu mutima we ashobora kuba yagusimbuza so numuhadete ukabona araje mukajya ahantu hagaragara ya emera yuko uwo mukobwa mu by'ukuri ari mu rukundo kandi agukunda ikintu cya karindwi hano uyu mukobwa arakwitegereza kurusha ibintu byose tumara umwanya mwinshi muri telefone tureba ibintu byacitse kuri telefone ariko nkubyije ukuri yuko telefone nta nicyo yaba imumariye muri kano kanya mu gihe ari mu rukundo nawe uzasanga umwanya we wose ushoboka amaso ye ari kuri wowe ibyo waba uri gukora byose
nta kintu kimunezeza kuruta ikindi muri iyi minsi uretse kukwitegereza mu maso. Umutima w'umukobwa akenshi ugaragarira mu maso. Iyo yaguhaye roho ye nayo maso mu gihe muyahuje, mu gihe ubona yuko kabisa muri kumwe gatanu kuri gatanu, iyo eye contact ni ikintu kikwereka yuko yakwishimiye cyane. So itondere umwitegereze urebe yuko akureba cyane mu buzima busanzwe. Ikintu cya nyuma hano ni iki? Uyu mukobwa uzasanga afite ibikorwa akora bikugaragariza mu byukuri yuko akwiyumvamo. Uzasanga akinisha umusatsi we cyangwa se agerageza irigata ibintuwa ye nk'ibyo ngibyo. Izo ni sinye zo kuguseduza kugira ngo ubone yuko mu byukuri yakwishimiye. Uzabona se ari guseka buri kanya cyangwa se ashaka attention kugira ngo ubibone. So nubona udukorwa nk'utwo ngutwo agaragaza cyane ku mubiri we cyangwa se mu byo ari gukora, mu kugukoraho, mu gushaka kukuhobera, mu gushaka kukwiyegereza, mu gushaka, you know, utuntu nk'utwo ngutwo dutuma akwifunguraho cyane. Nicyo kintu nakubwira yuko umukobwa yarangije gufatwa. Nibyo bintu rero umunane nari mbafitiye uyu munsi. Nizere yuko iyi video nsubije uwo musore wambajije ibyo bibazo, kandi ntushidikanye na gatoya kuko mu barwa yawe ndende wanyandikiye ikigaragara nuko ushobora kuba uri mu rukundo n'uwo mukobwa ariko ufite dute. Rero dute nizirangire kuko ibyo bimenyetso ndabizi yuko ashobora kuba ari kubikugaragariza kano kanya. Nsigira comment rero aho hasi nawe umbwire, usangize ibimenyetso ushobora kuba uzi bikwereka yuko umukobwa mu by'ukuri yafashwe cyane ku buryo adashobora kunyeganyega urukundo rwamusatiriye. Ndishimira cyane kusoma comment zanyu. Naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.